Iminsi turimo ari iminsi imeze nabi, korona imeze nabi, mugomba kujya mwicara hano mu rugo mukirinda kugendagenda, kuko korona iri kwandurira mu bantu basuhuzanyije, kwicarana nta kanya karimo, kandi kwegerana ntabwo ari byiza. Kandi mugomba kujya mukaraba buri mwanya. Niyo mpamvu ubona ko ibikoresho byose twabegereje, kandagira ukarabe ngiri iri hariya, dore twabazaniye ekore kugira ngo mujye mukaraba buri kanya buri kanya, nk'uko leta ibidukangurira. Mugomba kujya mukora isuku mukirinda kugira ngo mutabasha kwandura kandi mukanduza n'abandi. Ntabwo ngomba kubona mwarenze hano ngo mucaracare hirya no hino. Nta ngendo zitari ngombwa ziri kwemerwa muri iyi minsi, kandi ni ibyacu kugira ngo twese tubashe kwirinda. Muri kunyumva neza? Ejo sinzabona muri gukatakata hariya. Mugomba kwicara mukirinda kugira ngo mutabasha kwandura iki cyorezo. Ubundi rero mukazajya mukora imirimo y'amaboko. Mwibuke ko mutemerewe kugenda. Mufite Kayitesi nk'umukozi wanyu, niwe ugomba kugenda akajya buri hose, akajya kubahahira, akaza akabatekera, yakwandura atakwandura ibyo ntabwo bindeba. Kandi akinjira aha ngaha buri wese afite kujya kumukarabya, kandi kumukarabya si ukumukoraho. Hariya hari basi y'amazi, mujye mufata ibasi y'amazi muhite mumucuraho kugira ngo atabanduza. Ahubwo se mama, Kayitesi ko mbona akunda kugenda imihanda yose wagira ngo yagize mukerarugendo, aho ntazayitwanduza? Bahise tukamushyira hanze akajya arara hanze kugira ngo atazagera mu nzu akayitwanduza. Aha, ako ni agatekerezo umwana wanjye ko umaze gukura agomba kujya arara hanze kugira ngo atazatwanduza icyorezo. Ikindi ngira ngo mbabwire, mugomba kwiga gukoresha amaboko yanyu imirimo y'amaboko, kuko tugiye kumara, ntabwo tuzi iminsi iri bumare turi aha hantu, ariko iyi ni imirimo y'amaboko mugomba gukora. Ntabwo baduhaye umwanya wo kugira ngo turyame dusinzire, ahubwo tugomba gukora imirimo y'amaboko kugira ngo n'ubundi twumeze twinjize. Mugomba kuba abakozi, ntabwo mugomba kubirwara. Ariko ntazibeshya ngo mureke Kayitesi yankoreye ku masaro. Reka ko ntabwo yabikora, ubwo se yabikora turi hehe? Ejo atazatwanduza icyorezo. Ako se mama, Kayitesi ko mu mwanga si umwana wa natwe. Ceceka wako ntaziwe. Nukomeza ugendana na Kayitesi, nawe ndaje nkwereke. Sinshaka gukomeza mbona umwegera. Nawe Imana izabitura inyuma mu gukorera Kayitesi. Ceceka ahubwo ntuzanabibwirize. Umukobwa uri kugira uti ko narutse ngutuma kujya guhaha, mu bintu nagutumye guhaha nkaba ndebye nkaba nta bibiriti birimo kandi nagutuma. Mama, ariko ibibiriti byari bihari. Mu kanya urasubira kureba ibindi. None se mama ndacaye koko? Imihanda bavuze ko ntabwo ugomba kujya ku muhanda, kandi icyorezo cyugarije isi. None se mama urajya koko nzandure? Iyo wanduye se ubundi wabibona nk'umuntu? Mama rwose ngirime ntabwo nazongera gusubira ku muhanda. Utasubirayo, umva amategeko yasohotse aha ngaha. Ni wowe ugomba kujya guhaha ukazanira abana banjye icyo kurya, ndetse nanjye ugomba kujya ujya ahantu hose tugutumye, ko nta mwana wanjye ushobora gusohokamo aha ngaha aje atazahura n'ikiriya cyorezo. Ariko se mama, none njye basi nakoze iki kugira ngo mwifuze ko nakwicwa nacyo? Umva, ntiwemerewe no kuryama aha ngaha, sinzongeye gusanga uharyamye, kandi ntiwemerewe no kwinjiramo aha ngaha batabanje kugukarabya. Basi se muzajya munyemerera ndare kuri sima? Ugomba kujya urara hariya hanze, kuryama ku sima wabihewe nanjye. Ariko koko mana, kandi ugomba kwinjiramo hariya ari uko bakeza bamaze kugukarabya. Ariko mana, ibi koko bizarangira ryari? Buri mwana wese uri aha ngaha yemerewe kubanza kugukarabya mbere y'uko ugera hano mu nzu. Mama wangiriye impuhwe koko. Umva, ndavuze ngo haguruka ujye kuzana ibibiriti. Ubwo bugambo urimo wibaraguzwa, ubuvuge uvuye kuri ibibiriti. Mana, ibi bigeragezo byose ni wowe uzabigeraho. Rekeraho, ngende ikigeragezo. Oya, ntabwo uri ikigeragezo. Ndavuze ngo haguruka ujye kuzana ibibiriti. Nibyo nagutumye. Mama rwose. Ndakugaburiye, ndakuhagije, ndakubyimbije. None uri gutangira iki kigezo? Ntabwo ndi mubyeyi. Mubyeyi n'abakuru. None se Keza, kariya gatinde ngo ni Kayitesi. Bana gatumiye ibibiriti ko katinze, ubu karaza ryari. Ndabona katinze pe. Asundi koko kagiye ko mbona katinze cyane. Ari nagatumye ibibiriti kajya kuzana ibibiriti. Kariya kaba kari kugenda karangara kasamangwa. Rero mfite ikiraka. Bari bampaye cyo gukora. Ngiye kuba mu mboha amavaze hariya. Ubu karindiriye. Ndikinjira utagakarabije. Kandi nikaze kugutereshwa imbabazi ngo nawe ugira amarangamutima. Ugomba kugakarabya. Akuse mama ko mbona papa akunda Imana n'abantu. Uko naza akamenya yuko Kayitesi tumukorera ibintu nka biriya ntabwo azatwanga. Ndabizi neza Kayitesi amukunda nk'umwana yibyariye. Ariko ibyo ntabwo azigera abinshyiraho. Ariko se ubundi azabibwirwa n'iki? Uzibeshye ubivuge. Ariko mama wibagije kite turi hariya. Mbona mugirira impuhwe wagira ngo ni mukuru we. Ibintu byarancanze rwose. Azibeshye nawe abivuge nzamuca umutwe nubwo namwibyariye. Ntabwo nzigera mugirira impuhwe. Keza. Ngiye kwako karaka, reka nze ngiye gukora kariya gusaka. Nta kibazo ndabikora. Shyira ibyo uvuye guhaha hariya ku ruhande ubundi ubanza ukarabe. Urabona aya mazi arimo aha ngaha wowe yabasha kugukuraho umwanda ufite. Kandi ikindi bikwiye ngo winjire muri iyi nzu. Ibikoko nzabibona. Papa wansigiye ikikoko. Uyu muruha w'iyi si. Ndakubitwa ndamerwa amazi. Ubu se koko w'Imana we. Ubu ngiye kwicwa n'iki cyorezo. Barawe kugira umuryango utagukunda. Ariko ibinezero ko bizarangira. Nizere ko bizarangira aka gahinda. Koza muko, ntabwo ko wagukarabije. Ariko koko papa, buriya koko masenge mwaravukanaga koko? Ibintu nkorera yabagarukaga ngo urebe. Sinkiryama mu nzu nk'uko naharyamaga, ndarara hanze. Buri uko bwije n'uko bukeye ndamenwaho amazi. Bana we. Ukansiga mwaka gahinda. Ndagaruka.